Kumara njye Pivake nagorwa rwose, nagorwa. Bihwewe, bihwewe. Aze Pima, kuko mpanga cyane nk'uwasaze, wabaye iki? Nese Gatadori hehe? Gatado ntawe uri hano, sinzi ko namwirukanye. Naramwirukanye. Mva, reka Hashize nirebere. igihe. Reka nirebere. Se noneho Pimake yabaye iki? Gatadowa. Ase Pimake. Gatado. He, Pimake warasaze noneho. Nese Gatado wagiye he noneho umwana? Uriya muhungu Gatado naramwirukanye. Ma, uriya muhungu arasaje ni ukuri. None se byagenze gute none? Umva, yampombeje manjye, inguranye narayimusigiye, yampombeje. Ingurube sigaye ubaga se? Sigaye mbaga nyine. Yabaye ntabyo narinzi. Manjye. Reka nkwereke. Nzamugire nte koko? Reka nkwereke ikintu ngiye kugufasha. Ufashe. Tujyane kumuhiga. Ubuse turamuhigiye koko, Mana yanjye? Usa ntiyaba ari kwa Gikurudumu. Reka tujyane, nta kibazo, tujye kumureba. Reka nkinge, ariko Pima. Oui. Reka nzane umufuka. Umva wuza. Duhita tumushyiramo. Banguka, banguka, ariko banguka, dore amasaha ari kugenda. Ntabwo natinda, uyu nguyu arawujyamo. Ni na munini, ndabona ari munini. Ariko se ubu ni umubona uramukorera iki? Shani, nkabona ndakica, Mana yanjye, umuntu amamye mu masegonda angahe kiriya gihugu gihe cyane. Mbese ubundi wowe wari ugiye? Umva, nari ngiye nyine kureba ko nagura andi matungo. Andi matungo se warayabonye basi? Umva, nari ndi kubaza agahene ko kwa Gikurudumu, mvugana n'umukobwa, ariko nabonaga atari kubyumva neza, mba muretse. None se yaragurishaga? Mva, nari ndi kumuteta kugira ngo ndebe ko yangurisha nyine, nkapfa kukagura, nkareba ko napfa kunguka. None ndebe, Mana. Ase ubundi wasigaye aho Gatadowa ntumuzi? Nese nagiye, yari yambwiye ko yakijijwe. Erega Imana irakiza, nari nzi ko yizeye Imana nawe. Kariya kabari kawe n'atanu wabonye, none reba n'ingurube. Ase, Mana yanjye, kwizera abana ariko Mana. Ariko Masha, hari inkuru umaze kumenya, hari inkuru umaze kumenya niko ubwo ibyawe nibyo. Nibiki se? Inkuru umaze kumenya ni uko ihene yanjye wari ugiye kuyigurisha na Epimaki. Ihene yawe narayigurishije se? Singira ntabwo wayibonye. Epimaki yaranayikora yayigereka, wowe ugenda ushaka kuyigurisha, kandi wa mwana we uzikoraho. Ihene yawe nayo nigeze ngurisha. Gereka, mureke nkubwire. Ntabwo wayibonye. Nibyo kugurisha ihene urashaka kubizanamo, nta soni ufite? Ihene yawe Wa mwana we, iriya nayo nagurishije. Urashaka kundumbira nawe, urashaka kundumbira. Epimaki yarayibajije. Urumva ushaka kundumbira. Epimaki Ufate ihene- yarayibajije, ubundi ariko buriya nawe namuhaye, namubwiye wari kwega ko ihene kuyijyana yawe. He ko nakubonaga ariko se Masha, ndakubaza, noneho ubu ngubu watetse se basi? Ibiryo natetse, ariko birahari. Ariko iby'ihene yanjye byo biri bugende gute? Iby'ihene yawe byo, ihene irahari, nayo nagurishije, ntabwo wayibonye se? Nyibona se, ntayo nigeze mbona. Ihene yawe ngiriya irahari. Ntayo nabonye. Ahubwo wowe sinzi aho uba uri. Ntayo nabonye, igihe ihene yanjye nkeneye kuyibona. Ni uko uba utabyitaye, ihene yawe ariko irahari. Ndamuhisoma. Dore bihwehwe. Ariko hano hahora intonganya. Asundi, ibyo birakureba, tuje mu byacu, ntabwo tuje gukemura ibibazo bya hano. Nta mwenda mbarimo, ahubwo Pima cyaje gutora ubwo ya hene mwavuganye. Pima, uje kungurira ihene se? Umva, hari ibyo tuje kubabaza. Uyu Mwitoze. munyazereza umwana, ibyo mutubaza ni ibiki? Gatado ari hehe? Gatadowa ntawe uhari, ntawe ugeze agera Ko bari hano. baturangiye ko yaje hano? Ntawe waje Turamushaka. hano. Masha, hari uwo wabonye? Nawe nigeze mbona Ariko agatabo. ubwo muri kumurisha cyangwa? Reka mbabwire, mwitondere ibyo murimo. Ahubwo- Njye nta mikino ndimo. Ahubwo hari ahantu ndakunda kumubona, twajya kuhamurebera nkabaha ubwo bufasha, tukareba yuko twahamusanga. Nta kibazo. Umva, nimumfashe Bihwehwe na Gikurudumu nyine, tugende tujya kumushaka, ngenda bishyura, nta kibazo nimubona. Uraduha amacupa angahe? Si rimwe rimwe se? Icupa rimwe? Rimwe. Tujya kwikora umuntu, tumushyire mu mufuka, bazanadufunga ku icupa rimwe. Uraduha ijerekani. Ubundi se mwanywaga angahe? Ijerekani se yiyi? Ariko papa, ubu urahuriye ugiye mu nzoga, kandi koko wari ugiye kurya. Rata Pima, uraduha atanu. Atanu? Atanu. Atanu tuyakorere. Tugere, nta Twigendere, kibazo. twigendere, uwo ni mumureke. Mumureke, yakurya se niyi? Ariko se Pima, Gatadohwa yakwibye ate? Asunda, ibyo birakureba, tugende mukore akazi nabahaye, ibyo ngibyo ntabwo bibareba. Ngwino tugende Icyo dupfa tumurebe. ni uko aduhemba. Icyo dupfa ni uko duhemba. Kirenge, ndabahemba. Ngwino ariko. Ntabwo munyizeye. Ngwino. Araduhemba. Hari ahantu najyaga nkeka. Ndabahemba, ariko Hari ahantu najyaga nkeka yajyaga akunda. Utu tumbati ntiririshwa. Pipake nafata nzarya nirura pe, napfa mbe ndi hano ndya kumbati, mbe mucitseho nk'icyumweru ndebe ariko yaramutse afashe nawe ko mwiyizera azankora isuri, nashaka azazane n'urugamba. Kutazamuka ngo ujye imbere utwereke inzira. Garura! Garura! Egura. Egura bisabwe. Hagarika tugende. Wowe nawe urimo sa. Tujyane. Iki kigize guhombya abantu. Tegana. Akarega. Nawe gikuza umushatsi Terura tugende, terura ishyaro tugende. Wenda nawe. Kuba mwarabonye si byo bivuze iki? Ariko cya mwana biwe nawe twabanye mwana biwe cya mwana gikuru dubu nawe cya Cyangwa umuntu mwitwarira iyi niba ibyo bintu birabakoraho bakoraho. Urabona rero yari umuntu. Tugende. Ni umuntu ntabwo ari umuntu. Bihwe uyu muntu mumujyanye he? Umva kanyo baza Pimake. Mwabwa mutinyuka mushyira umuntu mu mufuka. Wowe wakubwira ibintu yangore nibwo wamenya agaciro kabyo. Ubwo nta nubwo kumushyira mu mufuka. Nibande kurata mu Ntabwo byari ngombwa kumushyira mu mufuka. Nibande kubwira. Oya muramubuza uburenganzira. Nibande kubwira. Afite uburenganzira. Nyine nibande kubwira. Yiruke. Ntabwo yajyanye ukajya ikibazo kurata nisobanure. Nabanza Nyine ndiku. Icyangombwa ni uko abagabo Ubwo mubure pima ntabwo ujya kure byagenze. Uyu nguyu Pimake yasize ku ngurube yiwe. Noneho haca umugabo ujya kwangurira ingurube. Yego. Noneho nahise afata akana agasiga kuri ya ngurube nari twari twabaze. Noneho ingurube ndayigasiga ku kana. Ibaza ariko, ibaza. Reka mvuge, reka ingurube ku mwana. Noneho yataye nahise inkuru cyangwa njya kwitorera ubusura kubera gikwangura. Yavuze ko nkunda gutora ubusura bw'ingurube. Uyu mwana. None ako kana rero ukabona cyo kwa kukana nasize ku ngurube. Yarataye nikunda gutora ubusura bw'ingurube. Se n'ubw'ingurube. Nibaguha uburenganzira bwawe ubibabwire neza. Ntabwo mbibabwire. Nishyure rero. Nishyure ikizatwaje ntabwo umwana namusizeho. Nase umwana. Pimake cyo dupfura twishyura. Mbishyura sibyo twabwaye mwabikoze. None ubu ni umukecuru twishyura. Ndabishyura si babikoze. Noneho rero Pimake ibintu wowe uratwishyura cyangwa ntabwo twishyura? Ndabishyura se mbishyura ibiki? Mwebwe mutinyuka mufate umuntu mumushyira mu mufuka. Umva ubwira mukecuru nawe. Twari twavuganye ko bamujyana bakamugezaho nababwiye kumugeza babishyura. None urababujije. Rero bishyure nkuko nari kubishyura kuko nibo babujije gukora akazi kabo. Ni twishyura, ni wowe twishyura cyangwa tumujyane. Bishyure. Ndabishyura hariya nariye. Hariya nariye. Irukanka iruka bacike. Irukanka ye. Iruka. Mashara. Ni byiza Ruri. Amakuru se? Ni meza. Ndimo ndagira ubwatsi bwanjye neza nanjye. Nta kibazo mba mbona reka. Tuba twicaye hano umbwira amakuru. Iby'inkumi byo ndabona ubibashije. Naho njyewe ngo ntiriwe ntarasa ntago byakunda. Ngaho icara aha ngaha umbwira amakuru nyine. Reka mbe nicaye ku musambi w'inkumi nanjye numva uko bimeze. Mbona nicara ku misambi nyiguze mu isoko. Nese Ruri amakuru we? Ntacyo nari mbaye. Ntabwo twaherukanaga pe, haraciyemo iminsi. Iminsi yari ibaye myinshi pe. Ego ko. Makuru yo hirya iyo ngiyo iwanyu. Amakuru rero ni meza pe, nta kintu tubaye. Sha nanjye nyine ndaho na bya bibazo byanjye na papa uraza ncunaguza. Ariko hano ntihajya habura intonganya mu buzima. Umva sinzi ko bizarangira bihora biraho. Ntese ko buri munsi ahora yanyweye inzoga kandi inzoga arizo zibimutera, urumva bizarangira. Nyine nta kundi kugira umubyeyi nk'uriya ugomba kubyihanganira. Umva rero inkuru narinzanye. Yego. Katadowa ngo ntumbaze ibintu yakoreye Pimake. Bamutwaye mu mufuka, bamutwaye nk'amashashi. Ariko noneho dore rero Epimake nabihwewe. Nagiye kubona abantu mbona baraje ngo baje guhigira agatadowa aha ngaha. Nibwo papa yari akihagira baramujyanye ngo bagiye guhiga agatadowa. None nuko byagenze. Nuko byagenze nanjye mpageze nsanga bamushyize mu mufuka bamutambikanye. Induru reka Kanyagwa niwe numvise ukubita induru ndagenda ndaransanga ni Katadowa ashyize mu mufuka. Nese Katadowa ngo yakoze iki noneho kandi? Nimba ngari ingurube yaririye Pimake bamuhigishije bukware, ariko aho bamuboneye ibintu bamukoreye ntibibaho mu buzima. Ariko noneho narumiwe. We Byondo. Amakuru. Sha fresh, reka nze mwegere tuvugane. Sha nanjye nari ngukumbuye mana. Ibyo biremewe. Bimeze bite? Muraho. Sha ni byiza pe. Gahunda sinagutumye. Bimeze bite? Sha birimo ariko mwana wabonye ko ateye ubwo buriya mutipe kumutinyuka sha mukungugu. Nta kantu wasomyeho. Yanaguhitana. Icyo rero nshaka. Ntugire ikibazo. Wagakino wakinnye umbwire niba karakunze. Sha umva mbirimo nyine wewe banze ngure akantu mutinyuke. Nkugure agacupa. Amafaranga arahari reka mbanze nyaguhereze nta kibazo nge mfite. None se aya mafaranga naye? Aya mafaranga nayawe yo kunywa agacupa. Fata pisi man, noneho ndahita mutinyuka rwose. Nawe rero hari urupapuro nananditse ugomba narwo kumungereza. Ibyo biroroshye ndahita ndamushyira rwose ubwo byanahuye pe. Akira. Murakoze mama. Sha mva ndagiye mbanze mfata umusindo, nimara gufata umusindo reka ndahita mutinyuka byose nibyo natinyaga ndabimubwira. Umubwize ukuri. Biremewe rwose nzabikora. Nta kibazo. Utumika niwe mwiza. Nta kibazo mbirimo nanjye. Gusa ndamukunda. Nanjye ni inshuti yanjye nzabijyamo kandi bizakunda. Uzabikore kandi urashoboye. Nzi ko nanjye ntazagupfusha ubusa. Fata pisi man, sha nanjye mbirimo tu. Nta kibazo.